Ewana, mu muhanda bisigaye byaranze, abaswitana. Ubu nunzwe n'imineke koko nsetse. Yesu! Ese abaswera bazi uko mbayeho ra? Nzimpamagara icyana gifite amafaranga, yenda kirangwanaho sha. Si Kanyabugandu baracyanyibukara? Meruka twarashwanye turi gupfa sha. Abakobwa ndagara ijipo muri ino minsi isigaye yobora, ariko ndamuhamagara ntabwo ajya anengora muniga sha, ndamuzi neza. Ayé mi tèmi bá mi. Yeyo kapo. Eh? One se man, job se ni uri ngoma gusange man. Sha, niyitarasirizaga gusa, ndi mu muhanda, uyu munsi ni ikiruhuko tu. Man, reka ibintu by'imikino man, ese sinakubwiye ko nyemeze neza man? Uri kumva nyibyo ndi kukubwira ari imikino. Man, jya ureka ibintu by'ibidabyo man, njyewe amatipe nkamwe man, buriya njyewe muba muri no kuncumuza. Wari wabona iki se tutari twanakumanye? Yesu! Mva man, gabanya imikino man, njyewe mbwira ahubwo nze unywere umuti uko wari wabimbwiye, cyangwa se man umbwire mutarawunyura mbimenye man. Ukuntu ariko naraburizwe man. Njye se nk'ubunurije wantwari. Sha man, nk'inshuti twari tuziranye kweri. Niyo twaba twariganye. Numva se? Icyo ukora nyine wenda waza tukiterera habiri, nkaho wenda ibyo kuguha akantu byo nushaka kubireka. Man, winjyana mu bintu byo muri mood kandi uzi gahunda napanze n'ibyo ni nakubwiye. None man, njyewe ubu nari nyoreye ko kujyana nkasangira n'abandi baniga. Hari n'ahantu man nari nyaruka bidi nyine nari bugiye kuvumba tu. Hari n'ahantu hari n'igikwe, ariko nanze kujyayo nyine, nza kugira ngo nyine mfate intumwa. Okay, hari ahantu hari igikwe. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? Mbase man, nyine duhurire aha job tu. Tebuka tebuka. Maze uyu mujama we shange ngiye kumureba, ariko akantu kanjye ntabwo yakamvumba. Dore ngeze n'aho twari twavuganye turahurira. Iyo ngiye kugatsimba ntabwo yakanywa. Ntabwo. Nubwo kambikore. Ayé mi tèmi bá mi. Oh my God! Jésù! Ntabwo arahamenya. Ntaho ubundi kambe nikinira akagemu no kuri kote narajeho turubasa. Ibindi turabivugana nahagera. Check ifoto ya umuntu mwiza, hey. Ntibitinda mwene umwari utagira ukwashya. Gusa iyo umutaramu adatebuka we. Kuzamuka ku Kanyungwe se? Salama munywanyi. Naho ubundi se? Ni fresh tu. Biracamo. Shani. Gake gake kabisa. Sha, nkaho ubundi utanze hano hajya ngo bashaka ngo tubikore ute? Nyine tugiye nashakaga nyine kunguriza nyine n'utuntu tw'uduceri. Nawe rubanda barase nyase, ngewe nukuye hemwa untange ndisakiye. Wiki? Jésù! Ushaka kundebe ushaka kuyakure. Man, uyoboye ubuzima mbayemo ariko man. Use nkufashe iki ko nanjye nanyaye? Gusa byihanganire mwana, nanjye nta kantu mba ndiho, byaranze tu, n'akazi karahagaze. Nimba wowe byanze mu mufuka wawe, nta kundi kuntu se wamfasha mu man? Sha, ntako nta n'inshuti nyigira se ngo nakuguriza, nta kundi, urabyihanganira umutwe nyine. Nyamaye nka gitarama gitangaza agashino kiteze igitambaro igituba sogokuru umanuka ku nguru. Uvuze ngo? Nta kantu ndiho. Yesu! Nta kantu ndiho mwana, wose wagize ngo ndagufasha iki, ngiye nanjye ntacyo, nakubiswe mwana, byanze. Ese man, wamuniga wakugira muracyavugana cyangwa byararangiye? Abaye mwa. Wa wundi we piriya. Irú ọmọ wo wá Nta n'umwe rèé torí twakoranaga. Ọlọ́run? Ayé mi tèmi bá mi. Irú ọmọ wo wá rèé torí Ọlọ́run? You don't know nothing, but I'm gonna tell you something. Apostle, we hear of this. Square asigaye bigwa banywa za mafata, njyewe ry'imineke y'ijana sha. Ayé mi tèmi bá mi. Mufatiye mu cyuho, ntabwo wancika, ugomba kuyiriha. Bose, ariko ntabwo nari nakayisomye. Ngo ntabwo wayinyweyeho mo aho nayishize ngaho yari igeze. Mwana, ngewe ntabwo urancika gutya, urayamba. Ntabwo wanywera fanta utayiguye. None boss, ko nta n'ibiceri mfite, urankuza iki none? Yose ngiye kuyiguhereza, ariko ngiye kuyikwishyuza mu bundi buryo. Ubu wese, boss? Fasha mbikwereke mu buryo bworoshye. Ayé mi, tèmi bá mi.